inama y'umunsi. Twese mu buryo bumwe cyangwa ubundi twarababaye. Rimwe nigeze kuvuga nti umuntu utarababazwa n'urukundo n'utarakunda na rimwe. Abahanga iyo badefinisi urukundo bavuga ko ari natural force, imbaraga karemano, uko wabigenza kose utabasha gutegeka, utabasha gusaba, utahamagara, utakwirukana cyangwa se ngo ugire icyo uzibuza. Benshi mwibeshya ko muzi urukundo kuko mwakunze cyangwa se mwigeze gukundwa, wibwira kwibyuha cyangwa se ukorera uwo muntu ari cyo bita urukundo. Ariko twese turibeshya uyu munsi, we gonna talk about love, turavuga ku rukundo. Ndimo nkora iyi nama y'umunsi nabanje gukora ubushakashatsi kuri buri wese watekerezaga kwazi cy'urukundo ari cyo. Aha hari inkuru yantangaje cyane ituma mbasha gusobanukirwa icy'urukundo ari cyo. Mpita mbona ko twese twibeshye. Umusaza ubwanyura ku mugabo uri kurya ifi aramubaza ati nakubaza gato. Undi nawe ati okay. Umusaza arongera ati kubera icyo uri kurya ifi. Umugabo uryohewe cyane arimo yikomba intoki yumva icyo kibazo kiramutunguye ati kuki ndya ifi, nuko nyikunda. Umugabo atangazwa no kubona umusaza ukuze gutyo amubaza ubusa nk'ubwo. Wa musaza nawe ati oh, ukunda ifi, niyo mpamvu wayiteye icyuma mu mazi urayitega uyikura murayicura yibaga uyibiza mu mazi yatuye urayirya. Really? Urwo ni rwo rukundo ufite ifi? Muzeye yarakomeje ati no, wimbwira kukunda ifi, ahubwo uvuga ko wikunda wowe. Urikunda none kuko ifi kuryohera, kuko ihaza iby'umubiri wawe ukeneye, niyo mpamvu wayishe uyikura mu mazi urayiteka urayirya. Ngo kuko natwe rero tumeze, inkundo hafi ya zose ziri hanze aha, it's just a fish love, zimeze nk'urukundo rw'ifi. Couple ijya mu rukundo, umusore n'umukobwa bagakundana, ibyo bivuze iki? Bisobanuye ko wabonye uwo muntu kumva hazi ibyifuzo by'umutima n'iby'umubiri wawe, ukumva uramukunze ukabyita urukundo, nyamara ahubwo warashaka gushobora kuzuza bezwe zawe, ushobora guhaza ibyo wumva ukeneye. Wowe wakurikiye ku byo uwo muntu afite ukeneye, ntiwitaye ku byo wowe ufite uwo muntu agukeneyeho. This is a fish love, uru ni urukundo rw'ifi. Kuko true love, urukundo nyarwo, it is not about what I'm gonna get, but what I'm gonna give. Urukundo nyarwo ntabwo ari icyo ubona, ahubwo ni icyo utanga. Urukundo nyarwo ni urutanga, ntabwo ari urwakira. Ese ubaye umunyakuri, uwo muntu ubona waramukundiye iki? Ibyo umuha cyangwa w'ibyo aguha? Ndabizi ko utamukundiye kumunezeza, ahubwo wamukundiye ko wakunezeza. Ntiwamukundiye ko iyo muganiriye ubasha kumwumva, ahubwo wamukundiye ko iyo muganiriye ari ubasha kukumva. Ntiwamukundiye ko wowe umukundira umuryango, ahubwo wamukundiye ko we agukundira uwawe. Harya ubwo iyo si ya fish love turi kuvuga? Ntabwo urwo ari rwa rukundo rw'ifi twatangiye tuvuga. Ntiwakunze kubw'ibyo ubasha gutanga, ahubwo wakunze kubw'ibyo ubasha kwakira. That's not love, baby. Urwo ntabwo ari urukundo. Benshi muri iyi minsi turimo turakunda kubera amafaranga. Bill Gates rimwe yaravuze ngo when you have money in your hand, you forget who you are. But when you don't have money in your hand, the whole world forgets who you are. Iyo ufite amafaranga mu kiganza wibagirwa uwo uriwe. Ariko nanone iyo utayafite, isi yose yibagirwa uwo uriwe. Kuko uyu munsi ufite amafaranga mu kiganza, wibwira ko ufite umutima wa buri mukobwa cyangwa se buri musore wese mu kiganza. Kubera amafaranga wariyibagiwe, ntushaka kugukunda ahubwo ushaka umwiza barata. Reka nkubwire inkuru utaruzi rero. Mu mwaka w'1960 hari company yakoze cigarette, isigara cyangwa se itabi. Itabi rifite zero effect on health, itabi ridafite ingaruka na nke ku buzima bw'umuntu. Ariko izindi tobacco companies, izindi companies zari
zisanzwe zikora itabi ryiciri twese tuzi zishyira hamwe zivuye nyuma zirwanya ya kampani nshya yarivutse ije kurokora ubuzima bw'ikiremwa muntu izanye itabi ritica zirayirwanya kugeza ifunze imiryango uyu munsi itabi ryica barenga miliyoni 8 buri mwaka nyamara atari uko itabi ritica ridafite ingaruka na nke ku buzima bw'umuntu ritigeze kubaho ariko business one over humanity amafaranga yasumbye ubumuntu ndacyakubwira uburyo urukundo twibeshya ko dutanga ari just a counterfeit ari pirate y'urukundo nyarwo mu byukuri numvaga ngiye kugarukira ariko niba mubyemeyere iki kiganiro tugikomeze ese waruzi ko 70% y'intambara zibera mu ngo zidakemuka burundu burundu byanga hari ibintu bitanu byanze bikunze abashakanye bakunze gupfa mu ngo icya mbere ni time umwanya icya kabiri ni amafaranga icya gatatu ni imirimo yo mu ngo icya kane ni intimacy cyangwa se ubumwe urukundo and of course ni laws bene wanyu bo mu miryango nabo mukunze kubapfa reka mbabwire ibibazo bitatu byahinduye ubuzima bwanjye neza neza burundu byahereye muri restaurant nk'umubyeyi uri single ndavuga wa mugore cyangwa se umugabo ufite umwana gusa adafite umugabo adafite umugore nta kindi dukora uretse kurya muri restaurant inshuro nyinshi that's what we can afford nibyo dukora nibyo bitubangukira nari kumwe n'umukobwa wanjye the one and only light of my life wewe nyine rukumbi rumuri rw'ubuzima bwanjye twari muri restaurant nge nawe twakundaga kujya kuriramo buri wa gatano aho twari twicaye twari duteganye ni couple yasaga nkaho ari nshya mu rukundo hahandi ibintu biba bigitangira biryoshye basomana buri kanya hahandi buri wese aba bareba ati oh look at them sha barakundanye barishimye oh that's sweet birashimishije nyamara nge nari maze imyaka 3 ntandukanye n'umugore wanje umukobwa wanje yakomeje kwitegereza iyo couple akabareba cyane nk'umwana muto ureba television umukobwa wanje nakomeje kumuganiriza amubwira iby'isabukuru ye yendaga kuza tukavuga ibyo ku ishuri inshuti ze katuni n'ibindi bitandukanye ngira ngo mujijisha ariko umukobwa ntiyanyumva ntiyabakuraho ijisho natangiye kugira ubwoba umukobwa mbaza ibibazo byahungabanya buri mubyeyi wese urera wenyine buri mubyeyi wese uri single Umukobwa ati what happened to you and mom? Wewe na mama byagenze bite? Nge na mama we twakundanye nk'abasazi bimwe bitabaho tukirangiza amashuri. Rwa rukundo rusiga ikimenyetso ku mutima. Twaje gushyingiranwa nyuma Imana iduha umugisha w'urubyaro tubyara umukobwa. Nyuma yaho dutangira kurwana gutongana buri munsi. We disagreed on everything. Twatangiye kujya tutumvikana kuri buri kimwe buri kanta kari ko kose tukagapfa bisa nkaho buri umwe yarafite uburyo bwe yumva ashaka kurera mu mwana wacu byaranze burundu turatandukana ubwo twishaye tukiri muri ya restaurant naratekereje nti sibi byose ndabimubwira uyu mwana wanjye w'imyaka 9 ndabimubwira impossible ntibishoboka ubwo ndeba Sophie umukobwa wanjye ndamubwira ni abantu bose ntabwo baremewe kubana suri hari ubwo byanga Umukobwa arongera ati none se dadi kuki utashatse undi naravuze nti bon urebye numva nihagije numva ntacyo bintwaye kuba ngenyine ubwo narakoraga bikomeye imbaraga n'urukundo byanjye byose byari ku mwana ndamubwira nti ntagiye mfite cy'urukundo rushya nari mfite ubwoba bwo kuba rejected nanone bwo kudakundwa bwo kutabasha guhabwa urukundo nk'urwo nashakaga ariko ubwo bwa bwoba bwanambujije amahirwe yo kongera kugerageza ngo ndebe ko hari undi twahuza ndamubwira nti you are the only girl for me sweetie umukobwa wanjye ni wowe rukundo mfite umukobwa w'imyaka 9 andeba mu maso ati I know you are lying dad ndabizi kuri kumbeshya umutima wanjye warekeye aho gutera nk'amasegonda make mbabwije ukuri nari nzi ko ndi kumubeshya ariko nyamara ninge warimo wibeshya ndamubwira nti hani nyuma yo gutandukana na mama wawe byari bikomeye byinshi byarangiritse byinshi byarahindutse ntekereza ko nta byinshi rero ngisigaranye byo gutanga umukobwa
umukobwa wanjye ikibazo cy'agatatu akimbaza ashize amanga ati none se papa ni gute wanyigisha gukunda nawe ubwawe udashobora kwikunda ayo magambo ye yantwitse nk'itafari rishyushye nasanze koko nanjye ubwanjye ntarigeze nikunda ariyo mpamvu ntashoboye gukunda umugore wanjye nasanze nanjye ku giti cyanjye ntarigeze niyakira ari nayo mpamvu nawe ntigeze mbasha kumwakira na rimwe sinashoboraga kugira icyo muha kuko nanjye ubwanjye ntacyo nari mfite ntacyo nari narihaye I have one question for you. Uyu munsi mfite ikibazo nshaka kukubaza. Ese hari izo ntambara z'urukundo ziri mu rugo rwawe? Uyu munsi suka ushaka kwakira gusa kuruta gutanga. Ese hari impamvu urukundo rwakunaniye? Suka urukundo rwawe ari fish love, ari rwa rukundo nk'urwifi twahoze tuvuga. Ndabizi ko wifuza gukundwa, ariko se uyu munsi ufite iki cyo gutanga? Niba urukundo ari cyo dutanga atari cyo twakira. Ndabashimiye gukomeza gukurikira ibiganiro byanjye buri munsi. Hanyuma hari abantu benshi bajya bambaza icyo nkora mfite free time, mfite umwanya, ntari ku kazi, nateguye inama y'umunsi narangije. Cyagiye mba ndi ku relaxinga, nta kintu ndi gukora, ndi mu rugo, mfite umwanya uhagije. Iyo ntari kureba filme, hari indi cano nkunda gusura. Hari YouTube cano nigiraho utuntu twinshi, uburyo bateka, uburyo nk'ubu sinari nzi guteka amasambusa mu buryo bworoshye, chapati n'ibindi bintu byinshi. Hari ibikoresho bya kizungu tuba tudafite mu ngo ariko bakakwigisha ubundi buryo ushobora kuba wateka keke nta furu ufite cyangwa se ibindi bikoresho byifashishwa hari uburyo ushobora kwidefiririza umusatsi wawe utagiye muri salo abantu bafite imisatsi icika bafite imisatsi idakura ibyo byose nabyigiye kuri iyo cha n'uburyo babigenza uburyo bwo kwambara ku bantu bafite mu nda hanini abantu bananutse uburyo bwo kwifotoza n'utuntu twinshi nigiyeho kuri iyo chano ni chano yitwa Celine Horace ngiyi uri kwibona uri kubona ko ari utuntu twinshi tugiye dutandukanye nawe ushobora kuyisura igihe ufite free time ufite umwanya uri mu kazi muri pause uri mu rugo se utakoze ufite konje nawe ushobora kwigiraho ibintu byinshi ukamukurikira yitwa Celine Horace ukamukurikira ukajya ubasha kuba wabona utuntu twinshi kandi subscribe share comment niba hari ibyo uri bukunde kuri iyi channel nawe usangize bagenzi bawe mwakoze reka tuzasubire ku kiganiro cyacu cy'ubutaha Inama y'umunsi nitwa Claudette Nsengimana mbashimiye mbikuye ku muti mu rukundo mwanyeretse uyu mwaka wose w'2022 tumaranye mu buryo bumwe cyangwa ubundi mwarankigikiye Imana ibaho umugisha kandi nanabasaba gukomeza kuhaba muri 2021 kuko ndacyabakeneye nanaboneyeho rero kugusaba wowe utarakora subscribe uyikore ukande kuri ako kantu k'umutuku kanditseho subscribe cyangwa se sabone mu gifaransa ujye ubasha kubona video zanjye mu bambere kandi niba hari ikinama y'umunsi kwigishije nyandikire hasi muri comment njye nzisoma kandi nanashimira ibitekerezo byanyu bitandukanye mugenda munyungura mbifurije rero umwaka mushya muhire w'2021 reka tuzasubire ku kiganiro cyacu cy'ubutaha